Musore, uzi kugira ngo ngira nka inshinari umubare wazo? Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Za kabyara ubwo twaragowe. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Yaramuka nkubura bose yagiye wajya nirebaga televiziyo n'ubundi se buri koko ubu ngubu ntiyagiyemo gusa bose yanyirukana we, bose yanyirukana mu cyaro kariko. Oya, kankubure, kankubure, mbanze nkubure, ndazireba nyuma. Aricitse shasi we. We Vara, ibi ntibikiri gukandagira hano. We Farande. Niyo mbese ibizasakuza. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ugeze naho ugita imbesire. Rwose ihangane, nakari kanyuzemo ariko nta kibazo. Akanyuzemo ko nakumvishe. Izo. Ahubwo se ibi ntibikiri gukandagira. Nari nabyutse makubura. Wakubuye. Izi nyoni ko nazo zihemuka, zirashaka kunteranya na bose ra. Ibi bintu na biriya. Oya bose ihangane, ndadukosora. Ari ubu ninjye nasaba kuri televiziyo. Ntabwo njya mbikora bose, ntabwo njya. Ninjire ndebe. Oya yego, nari mfite telekomande ariko ntabwo nari ndi kuyireba, ntabwo nari ndi bose ko mba ntabwo mba nshaka ibintu byawe biguma bisa nabi. Aho wasa nabi. Hehe? Aha. Yego, hano hasa nabi, hasa no mu nzu hasa nabi, mba nshaka ko utuntu twawe tumurabura. Hanze wasa nabi, no mu nzu haba hasa nabi. Oya bose, iryo kosa ntabwo narikora, ni ukuri kw'Imana. Ninjira na saa hasa nabi. Bose ntunyirukane nusanga hasa nabi. Nibyo ndakora. Oya bose, oya rwose. Nibyo ndakora. Oya rwose. You can never, you know you Inkweto mu ntebe koko. Ariko arambona. Agere gushyira inkweto mu ntebe, agere kwanga gukubura bwa televiziyo, umuriro ntawugura, ariko arambona. Na n'ubu ntabwo kiraza, iki cyose kiramara kabiri wanjye. We Varan! Ase ubu uri mu biki ku buryo umuntu aguhamagara inshuro zirenze ebyiri utarekeza? Nari navuze ati hari ahantu kujya hasi ntabwo wanyirukana wakora hasi. Hano umwanzuro namaze kuwufata. Wowe wo kunyongeza umushahara kuko nyine wabonaga ko wamembaga make, amafaranga make wamembaga ntabwo gusa 10,000 se, 10,000 ntabwo byari, ubu ugiye kwishyura kuri 15, umwanzuro wawe ufashe. Umushahara ngiye kuwongeza utaha. Ibyo si menshi ugiye kongera. Nsanze inkweto mu ntebe, nsanze kuri televiziyo, ugura umuriro. Izi mbebara. Wayigura umuriro. Izi mbeba zisigaye zicana televiziyo. Reba, nizo zicana televiziyo. Bose hangana n'imbeba mba ndwana nazo hasi hejuru. Umwanzuro wafashwe, umwanzuro umwanzuro wafashwe. Wafashwe wo kuzana nadacana televiziyo, ntabwo nzajya kuyicana. Oya, uzayicana ubwo simbizi neza ko iwanyu ntawe mugira njyewe birebera. Oya bose, kunyirukana ntacyo byakumarira, yego byakikumarira kuko wazana abandi. Utaraza nari mfite icyo nimariye, niyo mpamvu rero ugomba gusubirayo nkakomeza mfite icyo nimariye. Oya, wikimara nonaha. Ubu se iyo nzana n'umushyitsi agasanga intebe, agasanga nani inkweto mu ntebe, agasanga imyanda hariya, niko nabikuyemo. Agasanga uri kureba amakuru, iyo miceri nayo niyo ugiye kujya kwikorera iwanyu. Oya bose, ntabwo kuyikora, ntabwo nayikora. Cyangwa se uhitemo. Ehe, ndahitamo kureba ibintu makuru. Kujya ukorera 5 Ku kigozi. Oya, 5 yaba ari make rwose, nawe ugeze umushahara yo nzu. Ushaka menshi nakumvisha. Nshaka menshi. Ukorera iwanyu. Oya, ndayakorera makeya nkorera iwawe, ndayakorera makeya nkorera iwawe. Kandi hari gasopo ebyiri. Izihe? Uzajya usanga hano hari imyanda ihari, cyangwa se uri kureba televiziyo. Uzahita uyikuriraho. Uzahita ujya kuri 2. Yesu we, gusa nusanga inkweto hano uzahita uzikuraho. Ninsanga inkweto hano uzajya kuri 2, ninsanga imyanda hano hanze uzajya ku 1000, ninsanga uri kureba televiziyo uzajya kuri senyisi. Gusa ushaka uzaza uyishyiraho se kugira ngo wiyite? Oya, ni gusa kuyishyiraho. Nakuzanye hano kugira ngo njye mubeshyera. Oya bose, kuko ubu wenda nkumvisha Niba ufite umugambi umukozi mubi. nkawe wifata ugataha. Gutuka boss ngo ni umunyabinyoma. Oya, boss wawe. Si ngombwa kugira utahe. Ntabwo nakumva n'inyabisuzi. Uhise mushyira kuri 45. Oya, igira ayo ngayo, ubwo nangire ngo ngira ngo nanjye. 45 rero ushaka dogo. Hari ikintu nibagiye kubwira. Hari umushyitsi ugiye kunsura, umufate neza ko ndi hari ahantu ngiye. Ubwo ntabwo ndi guteka. Ndateka. Umufate neza, ndagiye, nambwira ko amufashe nabi. Ubizi, ndagufata neza. Uzageze kuri 25. Ndagufata neza. Yego boss, uragaruka guys saa 6? Okay, mwari. Iwacu nta muntu yiyahura, iwacu bariyahura. Reka mbwire. Karibu, karibu, karibu. Reka mbwire nuza we. Karibu, hagarara hano, hagarara hano, hagarara hano, hagarara hano. Urahaba hano. Uraho ushaka dore bimeze bite? Ah, bimeze neza. Mbona aha hantu uje ukomanga, umuntu uje ukomanga hano. So nashakaga boss wahangaha. Boss ni njye. Ya boss wanganda ndamuzi. Boss ni njye. Oya, byo kuvuga murakorana. Oya. Ariko yaramwe ngafite umukozi udashobotse. Ubanza rero yambwira. Twaramwiruka we, hano si iwawe. Uca kwirukana. Ihangane. Uca kwirukana. So umenye uwundi we ntiwakifuza kumubwira kumvugisha gutyo. Urinde se, urinde hari ngiye mu wanga. Ni njye boss wa boss wawe. Ntabwo wirukana, vuga ikikugenza hano, vuga ikikugenza Turi hano. kumureba, turi mu nama. Mu nama ya hehe, ko nta muntu yambwiye ko ari buze hano? Yampaye, uramenye ako kantu ni Ngende kabi. gumwe ngorane kuko no kugukubita, kuko ntabwo mbizi niba utari igisambo. Vuga ikikugenza, vuga ikikugenza. Vuga ikikugenza. Aho hamagara undi muntu mbana ahangaha. Urinde tubana kandi ari njye uba muri iki gipangu? Uribana. Ndibana nyine, ndibana. Ubwo wewe bite byawe, uturutse he? Ah, Oya, bwira, uturutse he? Nibeshye igipangu, munyihangane. Genda, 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 genda. Ase bayitonze gato, ntukirukanka umeze nk'amahene man, ukirukanka umeze nk'amahene. Nsobanura, nsobanura. Kumbwira ngo nsohoka bite? Nsobanura, nsobanura, nsobanura. Ushaka ko ngenda? Ngwino nkwereke, ngwino nkwereke, ngwino nkwereke, nkurikira, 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 nkurikira. Dore shaka fata umwe, fata umwe, fata umwe, fata umwe, fata umwe, wowe, fata umwe, fata umwe, fata umwe, fata umwe. None bite? Fata na grete, fata na grete, fata na grete. Hano hose, hano hose, hano hose, mabona amasuku, mabona amasuku, mabona amasuku, mabona amasuku. Abaturage, ikigo gikuru cy'ibitaro. We, mabona amasuku, mabona amasuku. Mubona amasuku, isuku ibona gute? Rwara mabona amasuku. Ushobora kwirukanka. Yirukanwa nande? Yirukanwa, yirukanwa iwanjye. Wirukanye boss wawe ntiyasubira kubona amafaranga. Uze kuki? Ibyo byose nsubiramo. Nanjye ntabwo nsubiramo yuko urakora aha. Uyu wakoze. Oya. Hari ikintu cyo gucapa. Uzazogoshe so sha. Mbere yuko uzogosha, papa se uramuzi? Saa iwanyu uzakeza aho hakurya, musore. Uzi kugira ngo ngira nka inshi nariye umubare wayo. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. You can never, you know you cannot make it. Turavuga mfashe mu boko. Ndekura, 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 ndekura. Ntabwo nkurekura. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Reka mbwire satani, reka mbwire nuza we. Niko sha, muri mu bicyaho. Gusa wabonye aho You can wambwiye ko never, wahishe. you know you cannot make it. Bose, ibi ni ibiki wazaniye hano ngaho? Nzana iki ko mbongeye kukunkubitira? None se bose, uyu muntu arankubita ureba? Wanjye ndimo kubita umuntu. Bose, ndamugukubitira, ndamugukubitira njye imbesire nagize inzozi. Varati, kubita ingumi, kubita ingumi. Ah, aho umukobwa. Bose nagira inzobe. Aho ngaho kubita. Ndimo kubita. Varati, mugere w'ikibuno, mugere, mugere, kubita, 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 kubita. Bwari murekere nababonye. N'undi munsi ntuzongere kumenyera nawe, ndakwemeye, ntuzongere kunezeza imbese zawe z'abakozi. Umva, turabisubira. Babisubirema hasi ko bari bakwishe. Ugize imana iki gikorwa cyawe kinywesheje amazi arari muri iyi ndobo. Uzi kuyanywesha amagaze yese uranyumvira? Ari nyina n'undi uri hasi. Yego, ni njyewe. Nakwica nkakwireka, nta mikino ngira. Urupfu rwizawe. Aho utangikira umukozi wa mbesiriwe. Ndeba uko nyine windeba uko, windeba uko nuko umuntu aba yabihoreye. Bose hangari bari amakosa nakoze ndayakosora. Weho n'iyi imbesire y'umukozi wawe. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite Gumana nawe. ubwonko bwinshi? Ndajyana akazi kanjye, ndashaka abandi bakozi. Ntuzongere kugarukira muri kampani. Qu'est-ce que c'est? Cyane, umukozi mubi utarawitaho, uzi ubwenge.